Ubundi Fero, tuvugishe ukuri nk'abavandimwe, mu by'ukuri nk'inshuti, buriya Rudomoro wamukundiye iki koko? Mva, si mwiza cyane, kandi nzi ko wari ufite abahungu mwakundanaga benshi beza. Kuki wahisemo koko Rudomoro koko? Umva Kidederi nawe ra! Ariko se Kidede, wabaye ute koko? Wazaje uremera Rudomoro, bose arabaruta. Ariko gusa ukuntu Rudomoro buriya yagiraga ibibaraga, uzi ko ateruraga ibipirizo bibiri guca, kimwe hano mu kaboko k'ibumoso n'ikindi mu kaboko kandi k'iburyo, akabiterura akabipeza. Rudomoro burya ni umuntu w'umunyembaraga. Ehe, maze nta n'ifundi zishobora kugutemberera iwacu. Hari iherutse kuhatemberera, ahita afata inkoni ze, ayikubita inkoni ya mbere n'iya kabiri n'inkoni ya gatatu, nibwo ifundi yagurutse. Urukumva atari umuntu ukaze? Si ni umuntu ukaze cyane. Ubwo si byo ni ibintu birenze ku buryo warinda kuvuga ngo nicyo wahitiyemo Rudomoro? Gusa umuntu uterura ibipirizo, ego mana yanjye, ha, ndumva bitoroshye da. Ubwo se njye mba mbona, ubu se ninde wahenze undi hagati yanyu? Ukurikije ubwiza bwawe nka Feruje, ugakurikiza n'ibigango bya Rudomoro, buriya ninde wahenze undi? Ariko Kidede, wagiye urareka kuja uransetsa. Ubu se uri kumva ibyo bintu uri kumva? Ariko nawe rwose uri igitangaza. Ariko ujaga urareba iriya penke ya Rudomoro. Buriya muri penki zose zo mu Rwanda, Rudomoro afite penke nziza kurusha abandi basore bose. Naco rero kiri mu bintu byatumye mpitamo Rudomoro. Ikindi ca nyuma kandi rero cyatumye mpitamo Rudomoro, ubundi hari ibyaha adafite. Rudomoro hari nk'ibyaha bitamufata. Urumva ashobora nko kuja mu kabari, agasoma ku icupa rimwe, agataha nta caha na kimwe kimufashe, kuko azi gutwara amaguru ge, nta modoka tugiraga. Uri kumva rero nk'ico ngico naco kiri mu bintu byatumye muhitamo, kuko hari ibyaha bitamufataga, kuko azi gutwara amaguru ge, afite perimi yo gutwara amaguru ge neza, ntabwo ajaga aradandabirana. Ni ibintu bitamurangaga. Ubwo si wowe uri kumva ari wowe utari kumuhitamo? Tuje turavugisha ukuri.